mukurikiraga filime anga mutipe bita broda yaje yirukanga tayari mugiye yaje yirukanga rero anga imodoka yakubisemo cyo biti piki nyaboneka mu mupine anga na undi yarutwaye no bita Afande Steve nyamara inyuma azaturuka n'undi mutipe bamwita Ufumbaji yaje naita kubite ipiki mu yindi pine kurikiyeho y'inyuma nayo tayari anga Afande rabibonye yarebye inyuma uno mutipe nawe muri kubita mwipiki mwipine nyaboneka mu ndebere mukurikiraga filime anga rwose Afande baramuzi abatipe hano mukumuzi rero sasa nta kindi cyabaye anga rwose yaragiye guhaguruka mu yaragiye guhaguruka hano batipe baje bakubitamo amapiki mu mapine hariya kurikira wirebere sasa mukurikiye mwirebere anga rwose namusuzugura mugati wa mukaritasi ubundi bwo natekereza wa muginga we ati wagiye ugira ubwenge wa muginga we ati wowe ugira ubwenge hano yaje yo byaramucanze umufande hano hakunina ngaha abatipe bari ukase bingumu kugira hakunino yasabona hano iki dustbin gokanya yasagira gute yasakipfundikira ndamu cyase asembuka akijyamo tayari mukurikiraga filime undi nawe yarakomeje aratambura ariko anga imisozi arayibagara nyaboneka mukurikiraga filime ahanga mu kubagara imisozi ahanga rwose yasabona yuko noze yasayumva ko Afande Steve ahanyuze ari nawe atava mu mwarimu cya kiboro cya dustbin mukurikiraga filime nyaboneka yaje akanuka bacika ana kindi yakoze yasafata ya dustbin cyakindi cyo kumuhanda tayari na kindi yakoze yasagifatiraho nawe tagikendesha guruka yaranyanyuye umuhungu hano nyaboneka mukurikiraga filime ahanga rwose Afande Steve nta kindi yakoze yaje guhigisha rwa mukaitasi wabakaitasi bamucitse nyamara uwa mbere wari uri inyuma yamusize inyuma nyamara nanone wari uri imbere nawe yakataje yanyarutse yakarenze nyamara yasimbutse imisozi yayibagaye mukurikiye mwirebere sasa ahanga iraje rero mwicyo modoka ahiga umuntu aramuheba nyamandoro ndi daho hageze nuko yizamukiye aguruka imihanda ahanga rwose Afande Steve nawe yaje guhigisha hakuninaha mukurikiraga filime mwirebere sasa yaje kurebesha aza guhigisha hakuninaha naryo kariho yaza kubabona yari mukurikiraga filime yakase hirya akajya kata hino nyaboneka yari yananiwe nyaboneka mbabwire yewe kadata yageze anga biramucanga aravuga atari ko sha izi ngegera sha zino mbesire sha ndamutse nzifashe ubu ngubu nazimvunira mu mavi ye baba data we byaramucanze kureba hano hakuninaha ahe abura umuntu neza burundu nyimukubura umuntu sasa rero byaramucanze asobera inyuma sasa mukurikiraga filime nyaboneka mu ndebere mwoka byaramwe yewe gadata abatipe barahanga ndagasha abatipe nabo bize gisirikare bari bashaho bari bukanya ngo bize kaminuza anga rwose wa mutipe wasigaye inyuma nawe nta kindi yakoze yasaza ku modoka ya Afande anga nta kindi yakoze yahise yitoroboza rwose araptoboroza imodoka yinjira apfundura butara yisetsa rwose abatipe ntabwo wasetse inzugi z'inzu gusa zonyine oya n'inzugi z'inuze z'imodoka zo barazisetsa abahungu araza rwose akagipfumagura ukabona umuntu aragafunguye nk'uko byara niba bwa ngo mujye mwikurikiraga filime mukajye ngo ndi kubabeshya hanga rwose umutipe bita Ufumbaji nta kindi yakoze kuri kino narebe sasa hanga rwose yarafashe bwa buntu rwose birimo mindani ati n'ubukire sasa nabonye bumeze nk'imbabura di turi mwindani mo hari n'imbabura za kizungu akumaza kubona ibyari byo mukanya baza kubikoramo mwirebera ibyari byo nanjye simbizi neza abantu mubizi neza muze kwandika muri nuza muri comment mumbwire ngo ni ibiki nanjye byanshanze kwa kondo umunyacyaro navugiye mu cyaro navugiye piriya mu nuza mu mibande ya biryogo na hehera niho navukiye ntabwo nzi by'umujyi cyane bura ntabwo nabaye Kigali cyane abantu mutuye Kigali muze kwandika muri comment mumbwire ngo ibi bintu atwaye no mutipe wacu bita Ufumbaji ati ni ibingi tayari rero sasa Ufumbaji nuko nawe yakarenze nyaboneka yarizamuki kandi nyamara mwibuka neza ariko umuntu ndi muhungu bita nde bamwita broda nyaboneka rero broda rero wa mutipe wagiye wakarenze waruri imbere nawe yarasimbutse ari inyarukira arikomereza imisozi ahanga rwose Afande yaraburaniwe arahigisha neza araheba abura umuntu numwe aravuga ati nyamara nyine baranyemeje banyeretse icyo bita igikomando mbonye abatipe bandeze ku gikomando nyaboneka aha byaramucanze disi nta kindi yakoze yasasubiye inyuma muri ako kanya aravuga ati n'ubundi ndikora nta kundi kuntu nabigenza sinapfa kubabona n'ubundi ngo menye ngo baherereye hagana he nyamara dore umutipe no yarakataje mu gusundika cya dustbin kandi dustbin twakibonye ko kiwe yakigitwayemo kizira boro biba bicuruzwa byura mufande ubita Afande Steve ahanga rwose yaje akurura umujene hano aza rukurura rwose nta bintu by'imishinyiko nta bintu by'ikiniki nta mishinyiko wamuzumuza naho reka nta seka nta kintu reka nta mikino abahagaze kuri kinarebe sasa ayaje agikurura rwose aragikurura kizamuka na dore mu ndebere azamuka ruguriyo dore wo kabyara murebe dore ngo sha dore ngo ni mumurebe dise we ngo kabyara umukurikiraga filime angageza ngarananiwe tewe aho yewe nari mfuye we mbega kumiro mbega imizigo nyaboneka
hanga rwose imizigo yaramutunatse iramutunaga koko akomero karagwira mwoka byara mujye mondebera namwe abajane nk'abangaba rwose biba kandi batarabuza amafaranga yo gukora batarabuza amafaranga ngo bayakorere batarabuza imirimo yo gukora mujye mondebera namwe abajane b'igihugu kuntu babiyangiza mwoka byara bakatungwa no kwiba gusa bakazengereza abaturage uyu mutipe bamwita nde bamwita Broda Nyabuneka nawe nuko yazamutse hakuno inaha bari bahanye gahunda hano bari buze guhurira mu kurikiraga filime hanga rwose yarahagize ambwa ati vamane kora nga wa kintu twabikoze warono mukurikiye munarebe sasa hanga rwose Afande Steve yari yaburaniwe neza yarebye hepfo yarebye ruguru bamurindagije hanga rwose yabuza abatipe rwose baramucitse baramurenze baramukase barakasose hanga sasa rero amaze kuhagera abo ni modoka bayipfunduye basanga ibicuruzwa babitwaye rajyanye mama we yasanze babiyoye byose babimaze masigaye mu mbarwa kuri kino rebe sasa ati biragenda gute ese aza kubona umuntu wabijyanye cyangwa nawe aribuze kubona ukurikiye munarebe sasa hanga rwose nta kindi cyabaye hano rwose imbabura ziwe yarajyanye nyamara rero batangiye kuzitwara gake gake bazinyarukana buhoro buhoro hanga yarahageze biramucanga da byaramucanze aravuga ati ibi ni ibiki bahu ibi ni ibiki banyarwanda ibi ni ibiki bavandimwe yewe gadata we yasanze rwose batunyarukanye turo duboro twiwe turucuruzwa twe yasanze batujyanye nawe nta kindi yakoze yasafunga buta aravuga ati nubundi nta yandi mahitamo ndikora nubundi bankojejemo reka nembe nyine shakisha ukuntu nahigisha imisozi niko aricyo ndibuze kuramura hanga yaba iraje nubundi abanza kuramo za nuza zirapiki bateye mu nuza mu mapine ye aravuga ati kamaze ngo mu bino bipine nako maze ngo mu bino bipiki muri aya mapine yanjye tayari hamwe mu ndebere mwuka byaramwe kuna abantu banduranya rwose baraje baratobora neza ipine barashwanyaguza abahungu nta bintu by'imishinyiko mu ndebere mwuka byaramwe hanga rwose Afande Steve byaramucanze byaramuyobeye ahanga abantu batipe rero bita Ufumbaji ndetse na Broda bageze hakuno inaha bavuga batera ko sumundi ibintu dutwaye mindani hari mwiki oya reka tuze turebe ngo hari mwiki mwindani reka tuze turebe ngo hari mwiki ahanga rwose namwe abantu mufite amatsiko ngo hari mwiki mutega amaso mwirebere namwe muze kwandika muri comment mumbwire ngo mwabonye iki ngiki mwabonye ibi nibi je rwose ntabwo ngiye njambwira abantu batiboneye reka ni mwirebere iri ngiri rero ni ishyika rya kizungu Nyabuneka iri ni ishyika rya kizungu Nyabuneka ntabwo muri murabibonara iri ni ishyika rya kizungu Nyabuneka iri ni ishyika rya kizungu rwose umuntu arateka ibintu bikaryoha unaritekeraho rwose ibintu bikaba ruzungu yani ishyika rya kizungu abantu mutabizi se abantu mutuye mu cyaro akunda bizi neza ko mu cyaro byahageze ubu twateye imbere natwe iwacu disi we twateye imbere tumeze neza nta kintu nta kidahari mu Rwanda nta kidahari mu Rwanda nta kidahari abundi abantu bashaka kuza kwisura mu Rwanda muzizire mwisurire mu Rwanda hari ibintu byinshi cyane hari ibintu byakataraboneka mu Rwanda hari ibintu byinshi mu Rwanda habaye heza habaye mu Burayi habaye mu bihe data we nakwasigaye yarenze mu Burayi mu Rwanda nta hantu harenze cyane hakomeye Rwanda is the best country Rwanda is the best country you have to come to visit our Rwanda our country you have to come in our country to visit it muzaze musuri igihugu cyacu Nyabuneka hanga rwose bano batipe nabo bakomeje kuburana bakomeza bahazarira ariko man yuzi ko bino boro kwabikora amafaranga wakinwe nyamara nibyo twabikora amafaranga mu ndebere mwuka byaramwe abundi abajura mu Rwanda iwacu ntabahaba abajura bajya kwiba imbabura reka nta abajura tugira twebwe iwacu reka nta abajura tugira abajura nk'abangabo ntabahari ariko abo nyambona bakunda kwigira abantu babanenganenze nyine babajura ariko nyamara ndababwira nti nimushake mukoma bako mifuka imisi y'ibisambira baze mu byibuke neza kari 40 bashobora kuziba nyamara bakabaguka bakakumena impyiko cyangwa bakakumena agahanga kazameneka burundu kagaheba tayari yo sasa mukurikiraga filime ahanga rwose barapakura iyo bita Ufumbaji agapakurura ndetse wo bita Broda nawe agapanga ku murongo neza fresh ruzungu ahanga rwose bagize gutya babikura muri kya dustbin baye bagitayemo aho bari batayemo ziraporo tayari mukurikiraga filime ahanga rwose nta kindi cyabaye baje gutegereza ku muhanda ati bategereje ikirero sasa kurikira wirebera ngaro umujene wa yimanukiye arcyo amanuka rwose w'umusitari yigendeye nta kintu bimubwiye rwose ari ntacyo bimbwiye ahanga ro babonye ati umva we boss umva acha tukubwire katano ati jewe se wowe ngwino rwose tukubwire no ngwino ihanga rwose udukubite ibiceri ngwino dukubite amafaranga ashyushye mwana wundi wimanukira okay reka nze ndebe ibyo bintu murambwa ngo bahera amafaranga ngeze ko nayangura ibintu byo ku muhanda bibonetse byose reka ngengura ibintu byo ngese nyagura ibintu byose mbonye reka ngengura ibintu biri ku murongo neza bibaze apana kunzana buno bw'ubugori ati ibyo bintu mufite ni ibiki nimbabura mwana nimbabura danje turakugurisha ukamama yigurisha ngahise na amafaranga make mwana zano ibyo bihumbi bikeya byawe wimanukiye wijyana imbabura yawe
ako shabwo nawe wigira imbwa nawe nk'umuntu wabaye ku muhanda ntabwo uzi kugura boro wa kintu abantu bagura boro ndabasuhuje nk'abantu banuze banda yambaje bagura amaboro bagasubiza abantu bitwa ba Daniel mugura amaboro mugasubiza nyaboneka ndababwira nti mujya mugura boro rero mujya mwitondera boro muguze zitazabakora mugasanganiza bagafirita mwaguze za baproda mwaguze bakazabakonera icyo bita isaki bakazabavunira umuheto nyaboneka mujya mwitondera boro mugura ahanga rwose amuhaye ati murakoze cyane rwose murakoze mu mpayimba rwose murakoze murakarama mwana no kubitangiye kuza mwana duhaye ibiceri mwana abushake n'abandi mwana dushake n'abandi reba epfo nayo ndebe ruguru turebe ko tuza kubona abakiriya ubona ko bitangiye kuza mwana bitangiye kuza no mutipe najya avuga ati ariko se imbabura igura 5,000 byonyine imbabura igura 5,000 byonyine bibaho reka nta mbabura igura 5 unanze ko imbabura igura 10,15 wenda eka bihenze ahanga rwose ari umufande bita Afande Steve yamaze kubona ko ibicuruzwa byo babinyarukanye ndetse n'imodoka ye bayitoye yaje kwishakira ipine hakuninaha mukurikiraga filime yaje gushaka iki yaje kwishakira ipine hakuninaha nyamara rero hari umutipe nawe warimo yizamukira cyo yavuye kwigurira iki yavuye kwigurira akababura cyangwa se yaravuye yarimo yitemberera ahura na boro nyine arayihaha ahanga rwose Afande Steve barahuye aramwitegereza yitegereza kaga karita afite mu ntoki yaramucanze ariko nyabitindaho nyine arikomereza avuga ati tuza muntu bamunika birakira arabyirengagiza nyine arikomereza avuga ko yarabiketse aravuga ati nyamara ushaka gusanga usanga abantu bakahita saro banyibiye ibyanjye ako rikomeza avuga ati kane kurwa ntera stress umuntu teka nze nkwe turungiye kwikorera ahanga n'abandi bajene bimanukiye gutya gake barabahamagaye ati muze hano mwebwe twebwe ini muze hano rwose mukurikire mwirebere sasa ahanga rwose bamaze kugera hakuninaha nta kindi cyabaye nta n'ikindi cyakozwe nyaboneka nimba abwira ngo wabahahiye kaba kabaye ahanga rwose ndakubwira nti baramubwatiza n'ibiceri mwana ati muzanye ibiceri mwebwe mwitwarire boro hakuninaha atari ko sizo boro tubwira ba mukaritasi we ni boro nyabaki atari ko mwafashe kuri boro mukabanza mukanareba izi boro ni za danje mwa bantu nimba abwira ngo izi boro ni za danje mu byemere ariko se ariko reka tuze tubishyure ntangaye se ubundi ni make cyane ndisi nimuzane mwishyure nimwishyure amafaranga ni make rwose ntabwo ari menshi ahanga abatipe barishyuye buri muntu wese avuga ati rero ari yeni mu makanuze kanje munyera akaboro kanje nanjye nikomeze nimanukire ahanga atayari rero sasa bagize gutyo bamukubita ibiceri bamaze kumutamwa ibiceri nyamuneka mukurikiraga filime yambwa ati ngaho fata akaboro kawe nawe wigendere nawe fata akaboro kawe wigendere nyamuneka ahanga rwose nta kindi cyabaye atari ko se nta kandi kantu mwongeza cyangwa nta kandi kantu mushyiraho atako mwaje wa makaritasi kucyo mufite amagambo menshi mushaka n'amahane mwihute muvanga mugende ibyo by'inyongezo mushaka se n'ibyiki atari ko mwabagwe no kuduha n'inyandiko mukaduha n'inyemezi za bwishu ati mugende zo nyemeza bwishu muzazisaba iwanyu bazikuye mu karitsiye iwanyu mwabakaritasi anga abatipe rwose bamaze kwigura boro nabo bahita bimanukira batyo bashungutse batyo ndagere mukurikiraga filime anga rwose bagabanya amafaranga mu kugabanya amafaranga anga Afande Steve nawe nakataje yizamukira ajye gukora icyo bita imodoka ye mukurikire mwirebere sasa anga abantu batipe nabo nuko bimanukiye nuko bishungukiye nyaboneka nimba bwira ni abahahiye kaba kabaye yaje go n'abandi batipe babiri abona nabafite ibikarito nabo bigize gute imeze nka bya bindi nawe yabuze cyangwa bimbo boro yabuze ahangara bahamagaye avuga ati mugaruka no disi we ati muzano mbabwire hano yabaheje rwose yatse umuntu kamwe ambwa ati reka nare bino biboro birimo hano ati yampaye ati byo ni ibikisi ndabona nimbabura diti nimbabura tuvuye guhaha ati nta kindi kirimo ati kanwa nanjye nagakura yeze ati zamuka ruguriyo batubibona rugura ngo muri muhanda zamuka muri muhanda rwose ukate gake batubigwaho rwose batubibona okay ntibari go noreho nta kibazo noneho ati izi boro niho ziherereye ti cyane rwose niho ziherereye okay murakoze cyane sha murakoze rwose murabana b'abagabo nuko kuri ndabemeye mukurikiraga filime nyamuneka nimba bwa ngo hahiye mujye munyemera mvuge ati ngo hahiye nyamuneka hahiye koko ahanga rwose Afande Steve yajugunye igipine ara hakuririya aravuga ati ko nyamara gomba kugenda ngabanza ngangana n'abashenzi bagize gutya bakanyibira boro zanjye bakanyibira icyo bita imbabura yaranga batangiye kuharira gukanuze kamwe avuga ati ugomba kukanyisha amafaranga atujyana ko ngako nayo tubiranye ndatujyana ahanga rwose bita ufumbaji yateruye tubiramuga ati oya mwana ibyo ntabwo byavamo urajyana kamwe akanange ngasigarane uri kumva neza atereka ntabwo byashoboka mwana ariko wibuka neza ko ari nge muntu wagiye kubitura mu modoka ajye umuntu wagiye kubikura mu modoka ntabwo byava mu mwana natwara tubiri wowe utware kamwe
atari ko mani ntabwo nabyemera no kuri kw'Imana ntabwo byavamo sinkubeshye oya ntabwo byavamo sinkubeshye ageze hakuni nanga yabonye umutipe hano nyaboneka mukuryaga filime yabonye umutipe bita Fande Steve nyaboneka amaze kumukubita imboni yasubiye inyuma ngaramubwira ati rero none nabyemeye none ushaka kunkubita ibyibi byose unyere wijyanire unkubite makeyi kankubita makeyi abundi wijyanire ati ibi byose mbijyane noneho se urabyemeye iti nkubita makeyi rwose nyine nabyemeye mundi nimanukire nigendere genda karenga rwose ntabwo ndi bukugore mujye mu mwana wa biye rwose ndate nimanukira okay urakoze cyane rwose ni kuri kw'Imana Imana igumugisha kandi turi kumwe tuzasubire ubutaha tuzasubire mwana nuko byabasezeranye urata none una mutipe yanze kumugira gute yanze kumurya kara akimara kwaga kumurya kara yamutaye mu kagozi mukuryaga filime mwirebere sasa angagiza arike rwose broda wacu abateka yiterurire iki yiterure boro yigendere mu guterura gutyo hari umutipe bahuriye mu nzira uwo mutipe nta wundi na Fande Steve nyamara mukuryaga filime nibwo kagitangira mu nibwo kakirangira yagiye kurukanga tayari bamufashe mu bakote mukuryaga filime nanone ndababwira ngiye umusobanuzi ni firizo nk'ibisanzwe banakabazane nyabuneka anga umusore bamucakiye mu mashati mucakiye mu makote nabwati cyase wa mu karitasi akimara gushyira hasi bamuteye ibitugu bamuzamura kuzo muzamura hirya mugarura hino bazamuye mu mikabe bafata mu manuze mu mapine barazamura bashyira mu kirere nyabuneka ngenda bakunda sana